Aha turi kumwe na Nzayisenga akabari umwe akabari nawe mfura mu bahungu muri uyu muryango. Aha ngaha papa warimo kugushinja ko ngo waba waranze gukomeza kwiga. Byaba bimeze bite? Urabeshya, nanze kwiga ko twabaga mu cyiciro cya gatatu twari twarabuze ubushobozi bw'ibikoresho badusabaga ku ishuri mpitambire kare. Wize amashuri angahe? Atandatu abanza. Nk'isomo ryagufashaga mu myigire yawe ni irihe? Kuri ubu bwo wumva wakorerwa iki kugira ngo ube wabasha gusubira ku ishuri? Njyewe ishuri ntabwo numva nshaka kurisubiramo. Kubera iki wumva utarisubiramo? Njye ntabwo nshaka kurisubiramo, nubwo mbonye umwuga nkora nawukora ishuri sindisubiremo, kuko kubara ndabizi no gusoma ndabizi. Kuba uzi gusoma no kwandika ibyo byonyine birahagije? Ibyo ngibyo birahagije. Kubera iki wumva ko bihagije? Birahagije kuko ushobora neza ubungubu waca ku cyapa utazi gusoma waca udasomye cyapa, ugomba guca ku cyapa ugomba gusoma aho kikuyobora n'aho kikuganisha. Nk'umuntu wize amashuri atandatu abanza, guverineri w'intara yitwa nde? Ntabwo mwibuka. Kubera iki guverineri utamwibuka? Narabibagiwe, ntabwo nibibuka kubera kudasubira ku ngahari yitwa niba ari we bita Murego. Ndumva naramwibagiwe rwose, nari muzi. Nzayise, aka karere turimo ko ni akahe? Akarere ka Gatsibo. Umuyobozi w'akarere ka Gatsibo we yitwa nde? Gasana Richard. Wigaga ku kihe kigo? Cya Kiramuruzi. Kiramuruzi. Warangije kwiga mu wuhe mwaka? 2017. 2017. Ku ruhande rwawe ubona akamaro ko kwiga ari akahe? Kuri ubu impamvu wumva ko udashobora kuba wakomeza kwiga byo waba biterwa n'iki? Kudakomeza kwiga si ukuvuga ngo ni uko mba numva ntabishaka. Kudakomeza kwiga njyewe narabihaze, mba numva njyewe nk'akazi nk'umwuga wo kwicururiza nakwicururiza, nuko nabuze ubushobozi. Ugiye kwiga imyuga se ukaba wakwiga imyuga ejo ukaba wakwiteza imbere, bikava ku ntera yo kumenya gusoma no kwandika ukagirira ikindi kintu wakora ariko kijyanye n'umwuga? Ese umwuga wundi nakora nkawushobora ni ubu? Kereka nize kudoda inkweto kandi nabyo simbishaka. Urashaka iki? Nshaka nk'umwuga wo gucuruza nkajya mbona ayo mafaranga. Ubu ufite inyota y'ifaranga cyane? Nta muntu utagira inyota y'amafaranga. Wumva nk'inyota nk'amafaranga wumva wakoreye igishoro ukavuga uti nayo ngiye gukora, nawe igishoro nakora iki? Nicyo wumva wacuruza ni iki? Niyo naba mfite nk'ibihumbi wenda nka 200, napanga iduka nkacuruza. Niwo mwuga numva nashobora rero. Nutayabona nacyo kibazo bajijwe na papa wawe. Ntayabona nzicara. Ube huti. Nzabaho k'Imana ibishaka. Imyaka tugezemo nta nubwo twakagombye kuba tuvuga ko mukeneye kuba mwafashwa na leta ngo izibasanire inzu, uri umusore wakagombye kuba ugeze igihe cyo kuba wasana inzu ya muzehe na mukecuru. Igihe nabishoboye se. Wumva hakorwa iki noneho? Hasabwa ubufasha. Abayobozi bakuru b'igihugu, iyo bavuze abayobozi bakuru b'igihugu kuri Nzayisenga wumva iki? Iyo bavuze abayobozi bakuru b'igihugu numva ko nashaka kubabona nkamenya n'amazina yabo n'uko bitwa. Ngambwira abayobozi bakuru b'igihugu byibura batatu.
Nzi Perezida Paul Kagame. Amenya na Gasana Richard wa Karere. Amenya n'umukuru w'umudugudu wa Kagari. Yitwa nte? Yitwa Kadogo. Aba ni abayobozi bakuru b'igihugu batanu nzayisenga. Nibonze. Nibonze. Nibuze. Abandi nari mbazi ariko nagiye mbibagirwa kubera kudasubira ku ishuri. Abandi? Nari mbazi usibye ko nabibagiwe kubera kudasubira ku ishuri. Nzahise ntihatari kabisa. Ubuse ubu ufite sheri? Nta sheri ngira. Kubera iki? Twabonye kuryama kwawe ni ugukumbagara nk'umuntu w'umusore. Wumva ari iki cyakorwa kugira ngo habeho impinduka mu bijyanye n'ubuzima bwawe usibye kubabona ibyo bihumbi 200 ngo ucuruze? Nashaka n'ukuntu nanjye niyubakira hanjye, abamaze gukura no mu rugo nkahava nanjye nkashaka nanjye n'umugore wenda. Urabona uti kwiga ndumva ntabishaka, kandi nyamara turabona kwiga waba ukibikeneye kugira ngo yabashe no gusobanukirwa. Ubu se ugiye nko kundi mugabane utari u Rwanda wagubaho? Ntawubaho. Gute? Wagenda ukiga indimi zaho nawe ukazifata mu mutwe nk'umuntu warangije wa gatandatu w'amashuri abanza. Usibye ururimi rw'ikinyarwanda, urundi rurimi uzi rwaba ari uruhe? Ntarwo. Ntarwo nzi urw'ikinyarwanda rwonyine. Mu ishuri wize ikizi? Nize icyongereza. Warakize? Narakize ariko sinagifasha. Kandi ntushaka kwiga? Ntabwo ndashaka. Mu cyongereza icyo wibuka wize ni iki? Neza byinshi ntabwo byose ariko mbese. Ibyo wafashe ni irihe? Ngaho muzehe reka kubaze nk'uwakwishyuriraga. Navuga ijambo yafashemo wenda muryumve namwe. Icyo wibuka wize mu cyongereza ni iki? Ntabwo nkibuka. Nta na kimwe? Mbega Nzayisenga. None se Nzayise, wavuye mu wa mbere uri mu kugera mu wa gatandatu wimukaga gute? Wimukaga banyimuye. Wagiraga ngo wabaga nk'uwakangahe mu ishuri? Ntabwo nazaga mu b'inyuma cyane. Ingira nk'uwakangahe? Nk'uwa cumi kumanura. Akagira amanota angahe? 61%. Mu wa gatandatu wasorejemo igihembwe cya wabaye nk'uwakangahe igihembwe cya mbere, icya kabiri uwakangahe, icya gatatu ubwo wabaye wa kangahe? Icya mbere nabaye uwa 11. Icya kabiri mba uwa 12. Icya gatatu tukora icya leta, ntabwo ningize ngira amanota 11. Ukurikije uko abakosoye ibizami bakosoye, ntabwo haba harabayeho kwibeshya ku manota yawe ukaba ari wowe ugize nk'amanota yo kuba wajya muri sogondere ariko ukaba warakosowe wenda nabi? Ntabwo nigeze mwese ko ntarebye ku ntuza ku bipepa twakoreye ko ntabyo bigeze baduhana ariko bibwirwa n'icyaha bagiye babyica. Nk'isomo wakundaga mu myigire yawe ni irihe? Isomo nakundaga ni iry'Ikinyarwanda n'iry'Icyongereza n'imibare. Icyongereza nacyo waracyumvaga? Ntabwo nacyumvaga neza ariko narumvagamo bike. Kandi watubwiye ko ntabyo uzi? Imibare se? Imibare nari nyiza. Ubwikube kabiri bwa kane ni kangahe? Kabiri kane. Ubwikube kabiri bwa kane? 16. Sese numva ahubwo ukaze? Nari mbizi, usibye ko nagenge bagirwa nyine. Niyihe nama wagira abadukurikiye ariko bataza akamaro k'ishuri? Nababwira gushishikariza abana babo kwiga. Kuki washishikariza abana kwiga kuri Nzayisenga ariko wowe udashaka kwiga?
Ngewe nanjye numva bishatse nasubirayo ako kwiga ngewe mba numva bitandimo rwose mu mutwe wanjye. Sawa urakoze cyane. Muze iyo umwana avuze ati ngiye kwiga ndumva bitari mu mutwe wanjye ibo byakirute. Nese ubu namuzirika namutwara ku gahato. Ubu nyine niba bitamurimwo niwe byari kuzagirira akamaro ntibimurimo. Sinzamwice. Oya. Ubwo nyine nta bimurimo. Agomba kubaho ngaho yaba mayibobo ubwo arashaka kuzigira mayibobo n'akazi ke n'akazi ke. So ndabashimiye cyane mwebwe mwese twabanye muri iki kiganiro narindi muri iyi ntara y'Iburasirazuba bw'u Rwanda. Iyi ni BTM TV, habaye hari icyo tutababajije ariko mwifuza gusangiza abadukurikiye twagisorezaho, nkanabashimira akanya keza mwaduhaye. Nta kindi rwose ibyo munakabajije ni ibyaho ntaha mwabibonye, ubwo nta kindi ngewe nakongeraho. Ubwo igisigaye ni ugukora ubuvugizi nk'itangazamakuru. Urakoze cyane. Sawa. Nzayise, wowe iki watubwira ni iki? Ese iyo bavuze ubumenyi ngiro urabizi, urabisobanukiwe? Ntabwo mbizi. Ntabyo uzi? Umurwa mukuru w'u Rwanda se nzayise urawuzi? Ndawuzi. Ni uwuhe? Kigali City. Afurika igizwe n'ibihugu bingahe? Ntabwo mbizi ibihugu igizwe na. Ntabyo uzi? Afurika igizwe n'imigabane ingahe? Ni imigabane itanu njye. Afurika igizwe n'imigabane itanu? Oya, ni itatu. Iyihe ni iyihe? Vugamo wenda ipiri. Ni iyihe nzayise? Ntabwo nyibuka. Ntabwo uyibuka? U Rwanda rugizwe n'uturere tungahe? Mirongo itatu. Sima akarere kanjye, akarere ka Gatsibo. Sima n'akarere ka Gicumbi. Aka Kirehe. N'akarere ka Musanze. N'akarere ka Musanze. So ndabashimiye cyane rero Nzayisenga, turagushimiye ku kanya keza uduhaye, ndetse na papa we turamushimiye. Dushimiye uburyo uyu muryango mwatwakiranye ubwuzu n'urugwiro. Nyamuneka wowe wakurikiye iki kiganiro, nizere ko hari inkomanga usigaranye ku mutima wawe. Ubaye wakwifuza kugira icyo ufasha uyu muryango, wakoresha nimero za telefone. Dusoza, reka uyu musaza ni nawe mukuru w'umuryango yongere azidusubiriremo, yaba MTN cyangwa se Tigo, ubundi namwe wamuvugisha ukagira icyo wamufasha. Ubaye ugize umutima wo gufasha cyangwa se umutima utabara, inomero ni 0 7 8 7 2 2 2 hakajyaho rimwe, hakajyaho gatatu na kabiri. Tigo ni 0 7 2 6 1 nanone 5 3 3 nizo ngizo. So ubundi Uwiteka akomeze guhira imirimo y'intoki zanyu. Bye bye.